Ya, reka twongeye kubifuriza ibi byiza none, inshuti bakunzi bacu mudukurikirana gatanu kuri gatanu. Mbabwira ni mukomeze kugira ibihe byiza. Nk'uko bisanzwe, tukaba tugarutse kuri uno muhanzikazi Ariel Wayz, umwe mu bahanzikazi bavugwa kabisa cyangwa bafite impano ikomeye cyane mu muziki, ariko ukunze guteza polémique ku bijyanye n'imyitwarire ye akunze kugaragaza cyane cyane ku mbuga nkoranyambaga. Mu minsi ishize akaba yarigeze kugaragaza amabere ye ubwo bari bari hafi yo gusohora indirimbo yakoranye n'umusore Juno Kizigenza. Angaha biteza ikibazo kirekire, avuga bati uno mukobwa uburyo yitwara ntabwo ari uburyo bw'umunyarwandakazi. Ariko abantu benshi bakavuga ati ibi ngibi abikora mbere gatoya yuko agiye gusohora ikintu cyangwa yuko agiye gusohora projet ye, akaba aribwo akunze kugaragaza ibikorwa nk'ibi ngibi. Ku minsi mike rero ishize akaba yarasohoye ifoto igaragaza amabere ye cyangwa igice cyose cyo hejuru cye yambaye ubusa. Abantu noneho babivuzeho cyane, baravuga bati ibi ngibi ntabwo byari bikwiriye kuri uno mukobwa, noneho yakabije. Bwa mbere yagaragaje agace gatoya, yafunguye ishati hagaragara agace gatoya k'amabere, biteza ikibazo gikomeye cyane. Noneho kugira ngo abereke ko byose bishoboka, akaba yari yambaye ubusa hejuru hejuru hose kabisa, akaba ari mu rwego rwo cyangwa ifoto yashyize hanze mbere y'uko alaunchinga cyangwa arekura EP ye yise Love and Lust, aho iriho indirimbo zigera kuri eshanu. Akaba rero bavuga bati ni mu rwego rwo gusasira ndetse no kugira ngo ino EP isohoke kabisa abantu bamaze bayivuzeho byinshi cyane, izarebwe na benshi cyane. Aha rero abantu bavuga bati ntabwo byari bikwiriye, nubwo uno mukobwa kugeza kuri iki gihe nta kintu arasubiza ku bijyanye n'ibi ngibi, aho abenshi bakunze kumushinja kwiyandarika cyangwa gushyira imyanya ye y'ibanga ku karubanda, bavuga bati ntabwo byari bikwiriye umunyarwandakazi. Ariko Ariel Wayz akunze kuruca akarumira kabisa, akaba we aba ari mu kazi nk'uko babivuga. Ibijyanye rero n'abavuga ko atari byiza, we akaba atari ko abibona. Aya rero ni amwe mu mafoto kabisa amaze iminsi acarashara ku bijyanye n'uno mukobwa Ariel Wayz kabisa, ku bijyanye n'uburyo yagaragaye cyangwa akomeje kugaragara mu mafoto muri ino minsi mbere y'uko yitegura gushyira hanze iyi EP, aho bavuga bati ibi bikorwa ntabwo ari byiza cyane. Amafoto menshi yanze agaragaza umukondo n'ibindi n'ibindi, bavuga bati rero uno mukobwa kabisa ibi ntabwo byari bikwiye, Ariel Wayz.